Nyuma y'imyaka 70 napfuye hari abantu bakemeza ko Adolf Hitler cyangwa se Hitler atapfiriye mu Budage. Ese ubundi niki cyabaye ku 30 Mata 1945? Uyu mugabo yabaye igihangange mu mateka y'isi. Ese yari muntu ki? Ibitabo ndetse n'ubushakashatsi bwamuvuzeho byinshi cyane. Yemwe n'abakora filimi mbarankuru, abiga amateka cyangwa politiki ndetse n'abashakashatsi bahwemye kumugaragaza mu byigwa n'ubushakashatsi bwabo. Uyu mugabo yari umudage wabaye no mu gihugu cya Austria mu gihe cy'intambara ya mbere y'isi. Nawe yabaye umusirikari ndetse narwanira igihugu cyo kurundi urubyiruko rw'Abadage. Nyuma y'insinzwi y'Ubudage mu ntambara ya mbere y'isi, Hitler yakomeje gukora mu gisirikari ariko mu bijyanye n'ubutasi. Aha yaje gushinga gukurikirana bya hafi ishyaka ry'abakozi b'Abadage, German Workers Party, ryaje kuzahinduka Nazi. Mu wiki 1929, Hitler yaje kwinjira mu ishyaka Nazi aza no kugira ijambo muri iryo shyaka. Uyu mugabo yaje kuba igihangange mu ishyaka rye kubera imbwirwaruhame ze zanyuraga benshi, kimwe na politiki ye yo kurwanya abashyize umukono ku masezerano ya Versailles yemezaga intsinzwi y'Abadage mu ntambara ya mbere y'isi ndetse agashyiraho n'ibihano. Uyu mugabo ibyo ntiyabikozwaga. Si ibyavuzwe haruguru gusa byagaragaraga mu mbwirwaruhame ze kwanga Abayahudi ndetse no kurwanya ingengabitekerezo ya Karl Marx mu ishyaka rye. Mu 1921, Hitler yaje kuba umuyobozi mukuru w'ishyaka asimbuye Antoine Drexler warishinze. Uyu munani ugushinga 1923 yatumije inama asesa guverinoma yari iriho. Ibyo ntibyamuguye neza dore ko yabifungiwe amezi 9 azira icyaha cy'ubugambanyi agambanira Leta. Muri gereza rero yandikiyemo igitabo cye yise Mein Kampf, bisobanuye ngo urugamba rwanjye. Icyo gitabo gikubiyemo amateka ye kucyandika, ibitekerezo bya politiki, urwango rw'Abayahudi ndetse n'uko yifuzaga ahazaza h'Ubudage. Iki gitabo rero cyaje kuba intwari ikomeye y'icengeza amatwara y'Abanazi kuri yamwe bamushinjaga kugiha agaciro nk'aki gitabo gitagatifu. Mein Kampf yatumye izina Adolf Hitler rikomeza kuba icyogere mu Budage. Nyuma yo kuba chancellor w'Ubudage mu 1933, Adolf Hitler yongeye gutorerwa n'abaturage kuba umuyobozi w'ikirenga w'igihugu. Mu 1934, umwanya wagiyeho mu Budage nyuma y'urupfu rw'uwahoze ari perezida w'igihugu Paul von Hindenburg. Hitler yagiriwe icyizere cyo gufatanya umurimo wo kuba perezida akaba na chancellor, aribyo byaje kwitwa Führer Chancellor. Amwe mu mateka mabi yaranze ubuzima bwe harimo no gutegura ndetse agashyira mu bikorwa jenoside yakorewe Abayahudi, akanateza intambara ya kabiri y'isi yahitanye hagati y'abantu miliyoni 50 na 85. Ubwo insinzi yagaragariraga buri wese muri icyo gihe, ingabo zishyize hamwe Allied Forces mu zirwanya Abadage zerekeje ku mujyi wa Berlin, umurwa mukuru w'Ubudage. Hitler nawe yemera adashidikanya ko yatsinzwe. Ku ya 30 Mata 1945, Hitler n'umugore we Eva Braun bari bamaze umunsi umwe bashyingiranywe bariyahuye. Uyu Braun yari amaze igihe kinini abana na Hitler ariko batarasezeranye. Basanze abo bombi banyoye ibinini bya cyanide capsule na Hitler yirashe. Nyamara nubwo bombi bamaze imyaka 70 n'abapfuye, hari abemeza ko Hitler atapfiriye i Berlin. Mu gitabo cyitwa Grey Wolf, Escape of Adolf Hitler cyanditswe na Simon Dunster ndetse na Gerald William, bagaragaza ko Hitler na Braun batiyahuye ahubwo bahungiye muri Amerika y'Epfo mu gihugu cya Argentine. Si aba bagabo gusa bavuzwe ihunga rya Hitler, kuko na televiziyo ya The History Channel muri filime mbarankuru yiswe Hunting Hitler nabo berekana ko Abanazi bari bafite ibikorwa remezo muri Amerika y'Epfo ndetse bakagerageza gucukumbura niba Hitler atariyahuye. Umwanditsi w'umunyamakuru akaba n'umunyamategeko Guy Walters kimwe n'abandi banyamateka bahinyuza inkuru zivuga ko Hitler atiyahuye. Uyu Guy Walters azwiho kwandika inyandiko nyinshi ku ntambara ya mbere y'isi. Nyuma yo gupima imibiri ya Hitler na Braun basanze ari bo koko, aho twavuga nk'ubushakashatsi bwakozwe na Hugo Blaschke, Kashe Hassermann n'uwahoze ari muganga w'amenyo wa Hitler Fins Echmar bemeje ko
amenyo y'iyo mibiri yarayaye Hitler n'umugore we. Ubushakashatsi bwa vuba ahangaha muri 2017 bwakozwe n'umufaransa Philippe Charlet nabwo bwerekanye ko iyo mibiri yabitswe ari ya Hitler n'umugore we. Ubu bushakashatsi bwatangajwe muri European Journal of International Medicine buza bushimangira iby'abandi bashakashatsi bemeje. Nakoze kudukurikira ndabashimiye.